ndagushujeho kurikira ibiganiro bitandukanye tujya tukugezaho umunsi ku munsi. Inkuru zacu ziba zibanda ku myidagaduro ndetse n'andi makuru adasanzwe bagiye abera hirya no hino. Nkwibutsa ko iyi ngiyi ikiri Beta Skills TV. Niba ukunda ibiganiro byacu, ukaba ukunda inkuru zacu tugira tukugezaho umunsi ku munsi, nkwibutsa ko utabura gukora subscribe. Ndatekereza rero wagiye wumva amakuru agiye atandukanye. Ni inkuru ikomeje kugarukwaho abantu benshi. Ni inkuru ya Ndimbati, aho bivuga ko yasambanyije umwana w'imyaka 17 nyuma yo kumusindisha akamutera inda. Uyu mukobwa akaza kwibaruka impanga. Ngiye kuza rero nkubwira byinshi uyu mukobwa yabashije kugenda atangaza nyuma yo kumenya ko uyu Ndimbati yatawe muri yombi, ndetse dosiye ye ikaba iri gukurikiranwa kugira ngo abashe kuryozwa ibyo yakoze. Ubundi rero ubusanzwe gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 17 iyo asa nkaho akuzeho gato, ukatirwa imyaka 25 yaba ari muto cyane ukaba wanafungwa burundu. Nuko rero bimeze, reka nze nkubwire byinshi. Uyu mukobwa uvuga ko yasambanyijwe yabashije kuba yatangaza nyuma yo kumenya ko uyu Ndimbati urwego rw'ubugenzacyaha ribuho rwabashije kuba rwamuta muri yombi. Reka nze nkubwire rero inkuru irambuye uko ibi byose bimeze. Reka nze mbabwire rero uyu mukobwa ibyo we yabashije kuba yatangaza. Akaba yitwa Kabahizi Fridaus, akaba yemeranye n'umunyarwenya Uwihoreye Jean Bosco wamamaye nka Ndimbati ko babyaranye abana b'impanga. Aravuga ko ubutabera akeneye ari ubw'abana, naho ibyo kuba yaratewe inda afite imyaka 17 y'amavuko byoho bikaba byararangiye. Kabahizi ukomoka mu karere ka Nyaruguru yabitangarije Megapex TV nyuma yaho umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Thierry ku itariki 10 Werurwe mu 2022 yaramaze kwemeza ko Ndimbati yamaze gutabwa muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utarageza ku myaka y'ubukure ariyo 18. Uyu mubyeyi avuga ko afite imyaka 19 y'amavuko. Yagize ati, sinshaka ko afungwa rwose, icyo nshaka n'uburenganzira bw'abana, njyewe nta nubwo ibyanjye nabyitayeho cyane, ngo nkeneye ubutabera bandenganure, ahubwo ubutabera nkeneye n'ubw'abana kuko n'ubundi ibyanjye byararangiye, ntabwo bamufunga n'ubundi ngo nsubire mbe umukobwa ibihe bisubire inyuma. Igihe yarakintesheje imyaka 2 yose kugeza uyu munsi. Ndimbati yatawe muri yombi nyuma y'ikiganiro Kabahizi yagiriye kuri Isimbi TV yasobanura uburyo yatewe inda. Ingwe yabanjije kumusindisha yifashishije inzoga yitwa amarura yabyara izi mpanga uyu munyarwenya ngo akamutererana. Uyu munyarwenya nawe mu kiganiro yagiriye kuri televiziyo ikorera kuri YouTube yemeye abana n'uyu mugore, ariko anemeza ko aba bose abitaho kandi akabakodeshereza inzu. Ndimbati akaba afungiwe kuri sitasiyo y'ubugenzacyaha ya Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu gihe dosiye ye igitunganywa kugira ngo ashikirizwe ubushinzacyaha. Guys rero nuko biri, ayo makuru niyo akomeje kugenda avugwa cyane. Iyo ni inkuru yari igezweho kuri Kabahizi Fridaus n'uyu munyarwenya witwa Ndimbati. Bivugwa ko yamusambanyije afite imyaka 17 akamutera inda akaza kwibaruka impanga, ariko uyu mubyeyi agakomeza yemeza ko uyu Ndimbati nta kintu amufasha. Nkubwira ngo kandi niba ukunda ibiganiro byacu ugakunda inkuru tugera tukugezaho umunsi ku munsi, ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo tuzajye tugenda tubana mu biganiro bitandukanye tugenda dushyira kuri iyi sheni yacu ya YouTube yari kiri Beta Skills TV. Nkubwira ngo tujye tugomeza tubane mu nkuru zacu tugenda tukugezaho umunsi ku munsi.